U Rwanda nka kimwe mu bihugu bya Afrika bishishikariza abacuruzi ndetse n'ibigo by'ubucuruzi kongera amasaha y'akazi bagakora amasaha 28 gusa abacuruzi bo ntibakurikiza aya masaha nk'abandi bacuruzi bo mu bindi bihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba. Abacuruzi bo mu mujyi wa Kigali baratangaza ko kuba badakora amasaha 28 kuri 28 ahanini biterwa no kutabona abakiriya, kutabona ubukangurambaga ndetse no kuba iyi gahunda itamenyerewe mu Rwanda. Impamvu ni imyumvire na no kuba navuga ko ari batabisobanukiwe cyangwa batabyigishwa cyangwa babikangurirwe, ariko bibaye ngombwa bigakorwa byarushaho kuba byiza. Icyo nababwira, nabakangurira kubahiriza ari amasaha 28 kuri 28 kuko hari igihe njya mbigerageza nkatanga 8 kandi abantu ubona bakizi. Ariko iyi duka ari rimwe ntago ntuza kitivizi yongera kubera ko abantu baba bazi yuko aho hantu ibintu bitabarizwa cyangwa bafunze, ariko mwese mubikoze mugafungura abantu barushaho kuza, nta n'icyatuma bataza. Abacuruzi banga mu Rwanda impamvu badakora amasaha 28 mbere na mbere nabanza kukubwira ko hari nk'abo nzi igihe bakora amasaha 28 ariko kuba biterwa hari na miliyoni abantu bakoreramo cyangwa se n'ukuntu baba babifata. Impamvu zituma kuri twebwe impamvu abantu tudashobora gukora amasaha 28 biterwa na vironoma na nzukuwa kwanza kandi bigaterwa n'uburyo abaturarwanda babayeho. Premierement nk'urugero nko kuri jyewe nshobora kubyuka nka 12:00 nkitegura nkavuga ndatangira amasaha yanjye ku isaha 2 za mu gitondo nkakora nkavuga ko wenda isaha yanjye yo kurangiza ari nka 4 z'ijoro. So bitewe kandi na producteur dufite kandi bigaterwa n'ahantu dukorera. Of course kuba twageze amasaha 28 kuri 28 ni inyungu kuri twe kandi zikora n'inyungu kuba dusanga, ariko ngiye hanini mbona biterwa n'abantu uko babifata ku biti cyabo kandi bigaterwa na buri umwe uko aba yagiye abiha agaciro. Rwomushanaha Auguste umuyobozi ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu mujyi wa Kigali aravuga ko impamvu gucuruza amasaha 28 kuri 28 bitaragerwaho mu Rwanda cyane cyane mu mujyi wa Kigali ari imyumvire ya bamwe mu bacuruzi itarahinduka ndetse n'abakiriya bakaba bagenda babake mu masaha kuzehe nubwo hari abatangiye gukora amasaha 28 nko mu masuperimarishe n'ahandi. Okay, murakoze. Mu by'ukuri wenda ntabwo navuga ngo niko bimeze hose. Hari aho bacuruza amasaha 28 dufite nka Zanakumati zacuruza amasaha 28 some of supermarkets yango murazizi. Then hari n'ibindi bigo nka cyangwa se amakaritsiye nk'Inyamirambo murahazi nyango mujya muhasura nk'Inyamirambo hari aho bacuruza amasaha 28 ariko mu by'ukuri wenda ngarutse ku cyumbajije impamvu imbogamizi cyangwa se impamvu bamwe badacuruza amasaha 28 usanga harimo n'uruhare rw'itangazamakuru kuba itangazamakuru ritagera no ku baturage ngo ribakangurire ko abantu bagomba no kujya nabo bagura amasaha 28 kubera ko mbere y'uko abacuruzi bacuruza amasaha 28 abaguzi nabo bagomba kuba bagomba kugura amasaha 28 so ugasanga hari icyo kibazo hari nk'abantu batazi koko bibaho ugasanga umucuruzi yafunguye iduka rye agejeje 8 z'ijoro nagarabona umuntu atari uko uwo mucuruzi atabishaka ahubwo ari uko nugura atazi uko ibyo bintu bibaho. So hakaba wenda nanavuga ngo hagomba no kubaho uruhare rw'itangazamakuru mu gukangurira abanyarwanda bose tubabwira ko iyo gahunda ihari, hari abantu bari willing gucuruza 24 hours then nabo bakabagana. So iyindi mbogamizi iyo ugereranyije n'ibindi bihugu, reka tuvuge wenda nk'ibihugu byo mu karere cyangwa se n'ibindi, usanga rimwe na rimwe n'amazu y'ubucuruzi banayararamo ugasanga hano ku ruhande hari icyumba araramo kandi noneho hari n'ikindi cyumba acururizamo. Icyo gihe rero birafasha kuko abari iruhande rw'ahacururiza. So imbogamizi rero ihari
wenda hano mu gihugu cyacu usanga rimwe na rimwe izo nyubako zifite ubucuruzi gusa ibyumba by'ubucuruzi ugasanga umuturage we cyangwa se umucuruzi ataha urugero nka Kabuga acururiza hano mu mujyi so urumva iyo distance nayo ituma agenda nashobore kuba yacuruza ayo masaha 24. Ubucuruzi ni imwe mu nkingi ubukungu bw'umujyi wa Kigali bushingiyeho ariko kandi n'inyubako z'ubucuruzi nazo ziza ku isonga mu iterambere ry'umujyi wa Kigali. Ibi bibaye mu gihe ubuyobozi bw'urugaga rw'abikorera PSF rutangarije ko gucuruza amasaha 24 kuri 28 bizagerwaho ku bufatanye n'inzego za Leta izigenga iz'abikorera ndetse n'abanyarwanda muri rusange.